one and year two student. Okay, so that is my first time to meet you, and we welcomed you through the communication, the announcement to invite you. But I take this opportunity to welcome you once again face to face. I hope you have resumed smoothly your studies, though there might be some challenges in the beginning, but I think during this second week, adjustments have been made and you are attending regularly your classes. Of course, we are teaching and learning in a new normal. You have seen that we are teaching intensively. We have an accelerated calendar so that you can complete your studies the soonest possible and then continue third year, second year, and we receive the new intake by early next year. So please be committed, accept to work intensively so that we can accelerate this ongoing once again, for those who managed to come here in this tent to follow this public lecture, which is recurrent. It is always organized in this period, of course, whenever possible. And as your colleague has introduced, it is about punishment and prevention of genocide, not only the genocide which occurred in our country during the period of 1994, but this is a day, an anniversary where we remember the genocide that has been committed across different areas in the world. So we have to celebrate this 72nd anniversary. It means that the first anniversary was after the crime was recognized by the United Nations in 1947, I think. So I don't have all the dates right, but the presenter will just come back to the exact date and the different meetings and events that took different decisions. So as we celebrate this 72 anniversary, we also reflect to the genocide committed against Tutsi in 1994, and more specifically we think on how we combat, we prevent, we avoid with all energy against the genocide ideology. Genocide. So let me be short and invite the presenter, Dr. Philibert Gakwenzire, to proceed with the presentation and discussions. So I invite you to be attentive, to be open. The public lecture will be in our language, so there is no hindrance as far as your fluency in English is concerned. So I think you all speak and understand Kinyarwanda.
However, if you feel free in English, because this is our medium of instruction and we are at university, use it. So, Philibert, you are most welcome. Thank you so much, Principal. Nkuko Principal abibabwiye, iki kiganiro ndagitanga mu Kinyarwanda. Nkabero nanjye ngira ngo mbonereho kugira ngo nshimire ubuyobozi bwa college yacu. Bumvise ko nabo bagomba kujya muri uyu murongo nk'uko byasabwe na komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside. Ariko kandi ndagira ngo nabashimire kuba mwarahisemo kugira ngo barenge bagitanga. Nshimire kandi nabo mufatanyije kuyobora kaminuza bari hano. Nshimire n'abanyeshuri baje kukitabira, cyane cyane ko nzi ko mbere ya saa sita bari ku muriro w'ibizamini. Hari abashoboraga wenda kujya kwiroraksa no kuruhuka gatoya, ariko n'ibi ngibi nkeka ko iyo urimo kumenya nabyo hari icyo bikungura mu buryo bwo kugira ngo uruhuke. Nk'uko ari uwakoze introduction yaba ari na principal babivuze, iki kiganiro kirarebana n'amasezerano mpuzamahanga yo gukumira no guhana icyaha cya jenoside. Icyaha cya jenoside akaba rero ari kwibuka ayo masezerano ku nshuro ya 72. Muri iki kiganiro birumvikana turagenda tubihuza tubisanisha no mu Rwanda, kuko murahita mwumva isano bifitanye, yaba ari mu kubirebana na jenoside yakorewe Abatutsi hashize imyaka 26, ariko cyane cyane n'urugamba rwabayeho kuvaho jenoside ihagarikiwe, kugira ngo ubwicanyi nk'ubwo ngubwo bwo kuzongera kubaho ukundi, yaba ari mu Rwanda ndetse ari no ku isi hose. Niyo mpamvu mu by'ukuri umutwe w'iki kiganiro aravuga ngo twizihize isabukuru ya 72 y'amasezerano mpuzamahanga yo gukumira no guhana icyaha cya jenoside yo ku itariki ya 9/1948, turwanya ingengabitekerezo ya jenoside n'ibyaha bifitanye isano nayo. Rimwe na rimwe kuvuga kuri jenoside biba ari ihurizo, umuntu yakwibaza niba turimo kwizihiza. Muri social sciences and humanities hari challenge nyine tugira to qualify, to find some expressions to speak about the genocide. Niho uzajya wumva bavuga ngo ni indecible and indescriptible, ni icyaha utamenya n'uburyo wagisobanura. Ariko icyo nshaka kugira ngo ngarukeho cyane cyane nk'uko nabibabwiye kandi twabivuzeho, kugira ngo igikorwa nk'icyo ngicyo kibeho. Okay, arakoze uyu mukobwa wanje kunkarabya mu Kinyarwanda nabyo gukarabya. Ariko hari igihe wenda bishobora kuba ari nibiba ngombwa ndimukanigire hari imbere kugira ngo byumvikane neza. Icyo nashaka kuvuga nk'uko na principal bikomajeho kandi ni ingenzi, iyo tuvuze imyaka 72 bitujyana mu 1948. 1948 ni ukuvuga imyaka 3 jenoside yakorewe Abayahudi n'intambara ya kabiri y'isi irangiye. Bivuga ko aya masezerano
yasimwe muri izo circonstances muri yo context kumva yo context ni ngombwa nuko mbere y'icyo gihe habagaho amategeko ahana ibyaha ibyaha by'intambara ibyaha bibangamira inyoko umuntu muri rusange ariko nta tegeko byahanaga icyaha cya genocide kubera ko iryo jambo ubwaryo ryari ritarabaho iryo jambo ubwaryo ryazanywe nande ndabizi ko dukunda kubumva nuko wenda ndikuranaye kubaza umunyeshuri umwe ariko nihagira utubwira ijambo genocide ninde warizanye hagira rwose utubwira muri mwebwe ariko very quickly kugira ngo tudatinde yes Yes, urakoze cyane. Rafael Mukin. Kugira ngo uvuge kuri amasezerano byanze bikunze mugomba kuvuga kuri Rafael Mukin. Rafael Mukin ni muntu ki? Rafael Mukin yari umuprofeseri w'amategeko muri za universities zitandukanye muri Amerika n'i Burayi mbere y'uko intambara ya kabiri y'isi itangira. Akaba akomoka mu gihugu cya Poland. Icyo gihe cyari Poland ariko avuka mu 1900 hari mu Burusiya avuka yarazi context y'imibanire y'abantu n'ibyaha bijya biba kuko afite imyaka 15 nibwo habaye intambara ya mbere y'isi haba n'ubwicanyi bwakorewe abanyarumeniya ibyo ngibyo yarabikurikiraga nubwo yarakiri mutoya ariko yari yaravukiye mu muryango ise yari umuntu usanzwe ariko nyina yari yarize ku buryo no muri icyo gihe ubwabyo Rafael Mukin yavugaga indimi 9 urumva ko yari umuntu ufite openness ubundi rero bavuga ko kuba yarakurikiye iyo genocide cyangwa ubwicanyi bwakorewe abanyarumeniya byatumye agera awareness y'ubwicanyi bwihariye ariko nandi bavuga ko hari na filime yagiye akurikira cyane filime tuzi yitwa Covadis Domine kugira ngo hari mushobora kuba abenshi muyizi muri mwebwe y'ubwicanyi Nero wari umwami w'abami w'abaromani yagiye akorera abakirisitu ibyo ro byagiye bimwinjiramo bigeze mu gihe Hitler yarafashe ubutegetsi akajya areba ibikorerwa abayahudi ibyo ro bigatuma akomeza gutekereza no mu mategeko kuko yigeze no kuba procureur aba procureur noneho muzi nanone umuryango witwa SDN the League of Nations ajya kusobanura amategeko yarengera abayahudi bari batangiye kugirirwa nabi guhera mu 1933 mu Budage no mu bindi bihugu byari bituranye ariko byatumye atakaza akazi kuko yagiye kubivuga ari procureur kandi igihugu cye cya Poland kitamutumye ahangara rero bita byumvikana ko abashije kurokoka kuko yabasha kujya muri resistance muri Poland ageze aho ahungira muri Sweden ageze muri Sweden abasha kujya muri Amerika ageze muri Amerika niho rero yatangiye gutekereza ukuntu avuga ati iyi ntambara nirangira hakwiriye kuzabaho uburyo bwo guhana abishe abayahudi birumvikana no kugira ngo umuntu umve iyo context ari byiza cyane no kumenya Rafael Mukin kuko ahantu henshi bamwita father of this convention iyo convention niwe wakoreshwa ashoboye kugira ngo ibashe kubaho iki ni kintu tukwiriye kumva nanone muzi ko nko mu Rwanda dutekereje guhera 1994 na nyuma yaho wena dufate nko kugera muri 2003 ndetse na n'ubu ngubu hari ijambo rikunda gukoreshwa aftermath njya mukunda kuryumva aftermath ririya jambo hari igihe nge nibaza igisobanuro rikwiriye kuba ryagira nkarigereranya n'uruhira niba muzi ukuntu abahinzi n'aborozi bareba ahantu bakahatwika noneho amakuhatwika utwatsi tukazamuka nubwo uriya muhinzi ahatwika ku bushake bwe ariko nanone hari igihe aba yibaza nanone ikintu yishe
ukabona twatwatsi tuzamuka turi atwatsi rero uhise uturagira ko kanya cyangwa kaduhingamo nanone duhita disappearing niyo mpamvu rero isi guhera mu 1945 yageze conscience yo kuvuga ngo ariko twakora iki kugera ngo ibingibi bitazagaruka ukundi hariyo process yabaye kugera mu 1948 ariko nanone kugira ngo ibihugu nibura by'ingenzi bibashe gusinya kuri amasezerano noneho abashe gushyira mu bikorwa byabaye mu 1951 ariko kugira ngo abe operational byabaye mu guhana icyaha cya genocide yakorewe abatutsi nabo mu Yugoslavia kuko mu gihe habayeho nk'urukiko rwa Nuremberg iri tegeko ryari ritaremerwa na Rafael Mukin yagiyeyo asaba abacamanza babongereza cyane cyane bari biganje muri urwo rukiko arababwira ati njyewe mbona muri urukiko rwanyu mukwina gukoresha ijambo genocide kuko icyo gihe hari ibyaha byibasira inyoko muntu ibyaha by'intambara baramubwatira ijambo ntabwo turizi bati banzurebe no muri Oxford Dictionary ntabwo uribonemo nutaribonamo rero go away ntabwo ushobora kurizana niho akomeje rostrago rero kugira ngo nibura iryo jambo bero recognized risobanurwe kandi rigire convention hanyuma hazi n'andi mategeko akurikiyeho niyo mpamvu rero ari byiza kugira ngo twumve icyaha cya genocide niki tubisobanuye muri makeya hari some elements umuntu agomba kubonamo hari naho izo elements bisaba ko zihabwa igisobanuro kimbitse kuri case y'u Rwanda irya mbere ni umugambi intention hagomba kubaho umugambi ariko nanone umugambi ugakurikirwa nuko ushyirwa mu bikorwa mu gushyira mu bikorwa ugakorerwa itsinda ry'abantu bafitanye isano bashobora kuba bahuriye ku idini bahuje uruhu bahuje ubwoko aha rero hari igihe umuntu akubaza ati se mu Rwanda ko tuvuga ko nta bahutu nta batutsi babaho tugahindukira tukavuga genocide yakorewe abatutsi what does it mean ubundi mu bisobanuro bimwe bigenda bitangwa mu matext y'amategeko cyangwa mu mateka ashobora kuba ari ubwoko bwabaye created buri riro cyangwa bwabaye created iyo rero umuntu anitegereje asanga ubwo ngubwo imagined ethnic group igira na impact kurusha narrowly ethnic group kubera iki kubera ko ikurikirwa na ideology ikanigishwa abantu bakiyambura ibyo bari basangamo bivuga ngo mu Rwanda twasanga hari amoko twasanga adahari ibyo dushobora gukomeza tukabyibazaho ariko hari ikiri reyere tuzi cyabayeho nuko habayeho ethnicism muzi ko ikintu cyose giherwa na ism communism capitalism socialism ni ukuvuga ngo biba byaratangiriye kuri conception y'umuntu noneho agakora dissemination akanabyumvisha n'abantu buri gihe iyo tuzi ko hari ikintu kivuga ism haba harimo ayo ideologization process byanze bikunze ugasanga abantu biyambura ikintu ibintu birabana na concept kandi turi muri kaminuza ni ibintu bitoroshye ikintu kibaye convented kigira imbaraga kurusha n'ikintu kijye kiriho wenda kugira ngo rimwe na rimwe tujye tujya no hirya y'u Rwanda tubyumve neza dufashe n'urwo rugero rwa socialism na communism mu byukuri tuzi ko yabayeho guhera mu 1917 kugera mu 1989-1990 communism mu byukuri bigasanga itakiri operational ariko muri iyo myaka 83
yabaye reyere mu mitwe y'abantu kurusha uko iba ku buryo bugaragara. Abantu bakicwa bakicana in the name of communism, kandi bigaragara ko ari byo abantu bagiye bitekerereza. Hari umu professori wigishaga muri Kigali Institute of Education wo mu Tanzania witwa Kacucuru, ashobora kuba hari umuzi. Twajyaga tuganira n'ababuhigiro tukaza tuvuga tuti ukuntu muri Tanzania na ujama na socialisme tukabaza uko bo babonaga biri operational mu by'ukuri kuko byarimo idealisme nyinshi cyane. Katubwira ati twebwe igihe runaka twabonaga ari ibintu biri reyere biriho. Ati turi abana batoya twagiye muri military service, muzi ko muri Tanzania abana bato bajyaga muri service militaire. Ati twirirwaga twicaye ku mipaka turinze ngo capitalisme itatwinjirana. Bivuga ko capitalisme nabo ku ruhande rwabo bumvaga ari nk'imodoka zikinjira cyangwa se nyamaswa. Ahangara tutangira ngo twumve ko ideologization ari ikintu gikomeye cyane. Tunumve n'impamvu twakwibaza niba mu Rwanda habaho abahutu, abatutsi n'abatwa. Icyo tugomba kumenya nuko habaye urwo rugamba rwo kumvisha abanyarwanda ko bari muri ibyo bice, ari nabyo byaje kugira ingaruka ya genocide. Dukurikije amasezerano yasinywe mu 1949 kandi tugenda tugana no ku gihugu cyacu, tugomba kumenya ko no muri aka karere duherereyemo nabo basinye ayo masezerano. Mu karere k'ibiyaga bigari basinye ayo masezerano kugira ngo nabo barwanye icyaha cya genocide ndetse n'ibindi byaha bifitanye isano nayo. Ayo masezerano akaba agana cyane cyane ku mutekano, ubusugire n'amajyambere mu bihugu by'ibiyaga bigari. Muzi ko igihe kinini twagiye tubibona ko habaye ko Pact on Security, Stability and Development for the Great Lakes Region. Ingingo ya 8 y'iyo Pact yitwa amategeko yo gukumira no guhana icyaha cya genocide, ibyaha by'intambara, ibyibasira ikiremwa muntu n'ibindi byaha by'ivangura. Protocol for the Prevention and the Punishment of the Crime of Genocide, War Crimes and the Crimes Against Humanity and All Forms of Discrimination. Yerekana ko muri aka gace k'ibiyaga bigari byemeye kwamagana no kurandura burundu ivangura ryose aho riva rikagera, kwamagana ikwirakwizwa ry'ibintu byose bishingiye ku bitekerezo cyangwa amahame ashingiye ku irutanwa ry'abantu rishingiye ku moko, ku myemerere, ku gitsina n'ibindi. Aha naho umuntu yinjiye mu mateka mu by'ukuri, amateka y'isi muri rusange, no kugira ngo umuntu yumve neza n'iki cyaha cya genocide, nuko akenshi bigendera kuri racisme, urwango, kuronda uruhu. Ariko nabyo byatangiye ari ubumenyi. Umuntu yajyaga muri university principal n'umu scientific, abantu bakajya kwiga rasiyoloji, abantu bakajya kwiga ngo ukuntu abantu hagati yabo barutanwa. Igitabo cyanditswe n'uwitwa Arthur de Gobineau mu 1880 mbere gatoya yuko nk'ubukoloni bugera mu Rwanda, kuko muri Afurika bwari buhari, yari Essay on the Inequality Between Human Beings. Bo bumvaga ari evident, ari nayo mpamvu bageze mu Rwanda bakumva byanze bikunze bagomba kureba abaruta abandi, baba bahari baba badahari. Icyo bari bazanye mu mutwe we preconception cyari icyo ngicyo. Ibiro nabyo mu by'ukuri ni nayo mpamvu ubumenyi muri rusange, science knowledge, buba bugendana, buba bukwiriye kugendana na ethic morality mu by'ukuri. Hariho nk'izo siyanse
abantu babonye ko nta kintu zimaze uretse ko zarimbuye abantu ariyo mpamvu bivuga ngo ubu ngubu bumenyi bwose bugomba kugena kuri truth truth iyo truth niba mu by'ukuri idafite ikintu yageza ku bandi muri well being nta kintu bikimaze ibyo nabyo nta hantu ushobora kujya muri university yari yose iburaye ngo basange barakiga sociology cyangwa se physical anthropology niho wasangaga bapima imisaya bapima uburebure cyokora uwo ngubu wenda physical anthropology bashobora hariho bakiyigisha ariko nko kuvuga ngo niba abayapani barimo gukora imodoka ko tushaka kuyigurisha muri bihugu bya Scandinavia tukanayigurisha ku Bakoreya mbabarire wenda niba harabi barimo abayapani n'abakoreya cyangwa se nabo ntabwo bareshya nituramuka dukoze iyo modoka hari uzabasha kwinjiramo ntabashe gukandagera kuri pedali hari n'uzayinjiramo agasangara kwita umutwe hejuru ibyo physical anthropology in terms of economics baracyabyiga ariko ntabwo babyiga kugira ngo berekane ko abantu bamwe baruta abandi tuvuye mu karere k'ibiyaga bigari nuko no mu Rwanda amasezerano mpuzamahanga yo guhana no gukumira icyaha cya genocide yabaye operation mu Rwanda ariko ndaza kugaruka n'izindi challenges zagiye ziba nuko kugeza ubu ngubu itegeko nshinga rya Repubulika rifite ingingo zigarukaho zerekeranye no gukumira iki cyaha mu ngingo za mbere gukumira iki cyaha kurwanya ihakana n'ipfobya rya genocide no kurandura burundu ingengabitekerezo yayo nibyo igaragariramo byose ibiro bikaba byerekana ko leta y'u Rwanda ishyira imbaraga zihagije mu gukumira ibi byaha aya masezerano guverinoma y'umwe bw'abanyarwanda yayasinye mu 2008 ariko kugira ngo yasinye yagombye gukuraho andi masezerano undi mukono u Rwanda rwari rwarasinye mu mwaka w'1975 mu mwaka w'1975 u Rwanda naro rwari rwarasinye kuzashyira mu bikorwa y'amasezerano ariko rugeze ku ngingo ya 9 rurifata mu masezerano mpuzamahanga ushobora gusenya in whole cyangwa se ukavuga uti ngiye wizingingo ntabwo zindeba ingingo rero ivuga ngo u Rwanda ruramutse rukoze genocide ruzakurikiranwe u Rwanda rwavuze ko kuri iyo ngingo rwifashe nabyo nibyo dukwiriye gukurikirana neza nk'abashakashatsi tukazabitangaho ibyo tuzabona as findings ese no kuvuga ko hari ibyaha bya genocide byari byarabaye cyangwa se babonaga ko it's possible to commit a genocide ariko wenda kugira ngo umuntu ajye muri future yabanza gukora analysis y'ibyabanje akareba na previous situation nanone hari n'irindi tegeko naryo ryerekeranye n'uburezi kuri bose nabyo hari ingingo zimwe na zimwe zari zagiye zifatwaho cyane cyane ko tuzi ko mu Rwanda hagenderaga ku byerekeranye na niringaniza ibyo twagiringaniza equilibre ethnique regionale nanone twavuze ko mu by'ukuri hari icyaha cya genocide ariko hari n'ingaruka zacyo cyane cyane ibirebana n'ibikorwa byo gupfo by'ingengabitekerezo ya genocide n'ibindi byaha bifitanye isano nayo ingengabitekerezo kuyisobanura bisaba nanone a scientific framework igisobanuro cy'ibikorwa bigize ingengabitekerezo ya genocide n'ibindi bifitanye isano ryayo tubisanga mu itegeko ryasohotse mu mwaka wa 2018 rihana icyaha cy'ingengabitekerezo ya genocide n'ibindi byaha bifitanye isano nayo iryo tegeko risobanura ibikorwa bigize icyaha cy'ingengabitekerezo n'ibyaha bishamikiyeho muri iri tegeko
ingengabitekerezo ya genocide isobanurwa nk'igikorwa gikorewe mu ruhame byaba mu magambo mu nyandiko mu mashusho cyangwa ku bundi buryo kigaragaza imitekerereze yimakaza cyangwa ishyigikira kurimbura abantu bose cyangwa bamwe muri bo bahuriye ku bwenegihugu ubwoko ibara ry'uruhu cyangwa ku idini aba akoze icyaha. Murumva ko harimo amahame y'amategeko mu ruhame kugira ngo hagaragare kuba proof. Ariko mu by'ukuri mu ruhame bishobora kuba mu ruhame ariko bishobora no kuba hepfo hariya wakubitana n'umuntu ukamutuka. Bivuga ngo mu by'ukuri nta nubwo dukwiriye kugendera ku mategeko gusa, natwe tukwiriye kuba guided by morality nk'uko nabivugaga. Umuntu akumva ko umuntu ari nk'undi, akwiriye uburenganzira, akwiriye umutekano, akwiriye kubaho neza. Itegeko risobanura kandi icyo uruhame bivuga, ni ahantu hateraniye abantu barenze babiri. Ibikorwa bikurikira nabyo bifatwa nk'ibikorewe mu ruhame: ibitangajwe ku rubuga nkoranyambaga, ibitangajwe mu bitangazamakuru, ubutumwa bwohererejwe umuntu, amajwi yafashwe hakoreshejwe ibyuma byabugeneye ibyo ari byo byose, cyangwa amashusho yafashwe hakoreshejwe icyuma gifata amashusho agenda. Ibindi byose bitangajwe hifashishijwe ikoranabuhanga mu itangazamakuru n'itumanaho. Muzi ko mu by'ukuri muri iki gihe habaho ibintu bisubira inyuma, aho kugira ngo ibi byuma by'itangazamakuru bidufashe kugira ngo tugere ku iterambere, ahubwo bikadufasha mu gukora ibyaha, cyane cyane nk'ibyaha nk'ibyo ngibyo ndengakamere. Nabyo ni challenge ikomeye, ku buryo ubu turimo turavuga ibi bikoresho byerekeranye n'itumanaho, turakoresha Microsoft Team kugira ngo twigishe, turakoresha Zoom, ariko hari abandi babikoresha Enverisoma ku bundi buryo. Ibyo nabyo kubona ikintu ku bundi buryo kandi ukabona in evil man, mano ni ikibazo. Ni nk'uko umuhoro ni ugutema igitoki, ni ugutema igisambu abantu bagahinga, ntabwo ari ugutema umuntu isuka, the same. Hari naho rimwe na rimwe iyo bigeze mu mategeko mu Arusha biba ibibazo bikomeye cyane, ibibazo bikomeye cyane. Ikibazo cyo guhakana nacyo ndagira ngo abari cyo mpita nkoraho transition, cyane cyane dukurikije nk'ibyo byerekeranye n'ibikoresho. Ibikoresho, imvugo irica nk'uko twa turimo kubivuga ahangaha. Mu rukiko rwa Arusha muri 2004 na 5 bashatse, bagiye muri gahunda yabo yo guhana abakoze ibyaha bya genocide, noneho hazamo abacamanza bakagenda babikora rimwe na rimwe mu matsinda, haho itsinda ryitwa Abanyabutare. Hari harimo Nyiramasuhuko n'umuhungu we, ntaho bari Shalom, ngira ngo hari n'ababurugumesiri baho ngaho. Ariko bagombaga gukora, abacamanza bagombaga gukora analysis ya diskuru ya Sindiku ubwabo yavugiye I Butare ku itariki ya 18 z'ukwa kane 1994. Amwe mu magambo yavuze yaravugaga muhaguruke mukore, murigira abantu ibindi bari ku ijambo gukora neza, iryo ryabaye ikibazo gikomeye cyane ku bacamanza, kuko baje gushaka umwe interprete. Mu interprete abantu barapiganwa, baza gufata umunyarwanda uzwi ku gupfobya genocide no kwihakana witwa Shimamungu Eugene, abigishije muri kaminuza y'u Rwanda Nyakinama, baramuzi mu gihe cyo guhera muri za 1994. We
nkuko natangiye nshyira muri context atangira gusobanura abacamanza umwe akomoka muri irigwe undakomoka he context yo mu Rwanda ururimi arababwira ati rero mwebwe ntabwo muzi ibyo mu Rwanda abanyabutare niho za kaminuza niho amashuri yisumbuye indatwa kaminuza niho byatangiriye n'abantu rero bakunda kuba igihe cyose bivugira bakora commentaire ku cyabaye cyose mu gihugu edayer bavuga ko bavukanye amashuri niba arabiri niba arane sinibuka yisumbuye tatu yisumbuye n'ushaka kuyagira ni 10 byose ntacyo biri butange ni fact ati rero sindi kubgwabo nka president yababwira ko bagomba kuva muri ibyo by'amagambo bagakora kuko abari bashinzwe urugamba bari bahari kugira ngo batazicwa n'inzara cyane cyane ko mu kwezi kwa kane ni giye kimvura yudahinze icyo gihe after 3 months nta kintu uzasarura murimo ko byumva abacamanza bati ya diskuru nta kizo cyari kirimo habaye za petitions nyinshi cyane kugira ngo your version of interpretations ive mu nzira ariko ubundi niko bacamanza bari babifashe nkuko nguko ibyo rero nabyo tuba tugomba kubimenya aho kugira ngo ikintu tugishyire mu mwanya utari wacyo washima mungwe n'umuntu nange kuvuga ngo ni igitangaza ariko I don't know buri wese yamuvuga ijambo iryo ashaka nuko aho yicaye mu Faransa afite na editing house yitwa Source d'Uni yandika ibitabo byinshi cyane atanga ibiganiro muri za kaminuza haraho yasobanuye muze kwirirwa kuri internet nimushyira muri Google muramubona asobanurira abazungu ukuntu abatutsi hari abantu babi eko hubwo bahaye n'ijambo u Rwanda ijambo naryo rimo ivu interpretation akavuga ku Rwanda bituruka solo according to him akavuga ku ijambo Rwanda rituruka ku ijambo umwanda abazungu utazi mu Rwanda utazi hehe habifata atyo kandi akabona ari umuntu wambaye cravate wambaye neza wabanje gukora presentation hano hose yize ibyo nabyo nibyo twa dukwire kujya dukomeza kwibaza guhakana icyaha cya genocide bigaragarira mu bikorwa kuvuga cyangwa kugaragaza ko genocide atari genocide hari undi mwanditsi witwa Charles Wonana w'umukamerune wagira ngo hene wenda n'ibyabo washije kumva ko ari byo byamufasha mu buzima bwe avugira kuri televiziyo yandika ibitabo avuga ko nta genocide yabaye yakorewe abatutsi entre 1990 et 1994 il n'y a pas eu de génocide contre les tutsi ni contre quiconque hangaya ni byiza kubyumva avuga ko nta wakoreje genocide mu Rwanda ariko tuzi ko hari abandi noneho bavuga bakoresha icyo bita double genocide bakavuga noneho bati yakorewe abatutsi ariko n'abahutu ni nko kuvuga ngo abazirangaje mu mupira byitwe match nul ibyo rero nabyo nituzajya twumva dusoma dukurikira tujye tumenya ko ibyo byose bigenda bibaho undi muntu nawe wandika hari witwa Judy Lever uherutse gusohora igitabo cyitwa Eroge du sang avuga ko habayeho genocide ebyiri hari umwanditsi n'umunyamakuru witwa Pierre Payan Pierre Payan je vous dirai hari defense of PhD nakurikiye witwa Jean Pierre Chrétien akavuga ati tukwire kuza twibaza science cyari cyo kubura umu scientifique warangiza ukabijyana mu bindi mu byukuri bitazamarira bitazagirira rubanda kamaro mu gitabo cye yanditse Noire Fleur Blanc Menteur Rwanda 1990-1994 icyo gitabo cye cyasohotse mu 2005 ariko ikizwi nuko iki gitabo mu Faransa cyamuhesheje kuba senateur
kugira ngo umve ko nawe yabaga afite ibyamusunitse kugira ngo yandike icyo gitabo. Ahanga tuvuze guhakana ariko hariho no gupfobya mu gifaransa mitelevisionisme ni igikorwa gikore mu ruhame kandi ku bushake kigaragaza imyitwarire igamije kugabanya uburemere cyangwa ingaruka za genocide, koroshya uburyo genocide yakozwe, kugaragaza imibare itari yo y'abazize genocide nko hanze baravuga bati n'ubundi bari minority se ahubwo hapfuye bangahe, kandi nabyo imibare nabyo ugasanga bibaye intambara ubwabyo. Hari n'ubundi buryo bukunze kuba bwo guha ishingiro genocide, gushimagiza genocide atahubwo ntabwo bageze yo bagomba kugera gushyigikira genocide. Tuzi ko hari ibihugu bimwe byagiye binashyigikira kwemeza ko genocide yari ifite ishingiro, kandi bakavuga bati ahubwo se wabonaga n'ubundi itaratinze kubaho. Ibyo ngibyo nabyo usanga hari imvugo nk'izo ngizo zigenda zibaho. Hari nanone uburyo bwo gutakaza gufata ibimenyetso bakaba babicisha hirya no hino, akaba ari igikorwa nacyo kiba kigamije guhisha, kwangiza cyangwa gusibanganya cyangwa gutesha agaciro ibimenyetso cyangwa amakuru yerekeranye na genocide. Hari abahisha imibiri, hari abasenya inzibutso cyangwa se bakagenda bakandikaho amagambo ateye isoni. Hari none hari n'abagenda iyo mibiri bakayifata bakayijyana hirya bakajya kuyangiza bakajya kuyijugunya, nabyo bibaho. Akaba ari ibikorwa byakunze kugaragara, ariko cyane cyane ukabona ko hari igihe bikunda no kuba mu gihe Abanyarwanda bose bafashe umugambi wo kugira ngo bunamire abazize genocide. Aya mategeko yose afite amategeko, afite ibi byaha byose bifite amategeko abihana, ku buryo nko kubirebana ni bihano uwakoze ibyo byaha yahamijwe n'urukiko gukora kimwe mu bikorwa twagiye tuvuga ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 10 ariko kitarenze imyaka 15 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atarenze miliyoni 2. Ahangaha biragaragara c'est précis, n'urukiko rubyemeza ntabwo ari abantu ku giti cyabo, kuko ibyo byose nanone biba bigomba kugendera mu mategeko kugira ngo nibura uwo muco wo kudahana cyangwa se umuco wo kwihanira ucike. Hari nanone gusenya, konona cyangwa utesha agaciro inzibutso, ibyo ngibyo nabyo tuzi ko bigenda bibaho hirya no hino. Hari nanone uburyo ugasanga abacitse ku icumu nabo barahohotewe, ibyo nabyo bifite amategeko abihana. Nanone ni ukuvuga ni hamwe twavugaga mu ruhame bisaba ko habaho ikimenyetso proof, ariko nanone mu by'ukuri ntabwo byakagombye kugenda naho ngaho. Abantu bari bakwiriye kwiyumvisha ko ibyo bimenyetso mu gihe atari ngombwa gukora icyo cyaha, kuko hari n'ushobora kukibona kugikora hakabura ikimenyetso. Ibyo nabyo ku byerekeranye n'ibimenyetso ni ikintu cy'ingenzi nacyo dukwiriye kugarukaho. Urukiko mpuzamahanga rwagiyeho u Rwanda rusha haraho rwagiye ruhora n'icyo kibazo kirebana n'ibimenyetso, cyane cyane ku birebana na planification. Hariho rero abanditsi n'abitwa ko ari inzobere ku Rwanda babaye mu Rwanda bitwa ba Andre Gishawa, abitwa ba Bernard Rigaud, abo bose bigishaga muri kaminuza y'u Rwanda, bamwe bigisha geography abandi bigisha social sciences, bakavuga bati ubwo urukiko mpuzamahanga rutabonye ibimenye bo bavuga ko nta planification yabayeho, ariko ntibavuge challenges zabaye kugira ngo ibyo bimenyetso biboneke. Ubundi judicial truth na historical truth biba bitandukanye, kuko umucamanza we kugira ngo
ashyireho igihano nuko ba procureur umushinjacyaha yamuhaye ibimenyetso ariko ibimenyetso hari igihe bishobora kutaboneka cyane cyane ko turimo turavuga ibirebana no gupfobya genocide nka rumwe mu rwego rwa genocide rujya ruza nyuma yo gukora igikorwa ariko mu by'ukuri ipfobya rya genocide riba mu buryo butatu ruba mbere rukaba mu gihe na nyuma yaho kugira ngo ubone ahantu uwo mugambi wacuriwe ubone report biragoye cyane utabonye report utabonye ahantu bafasha amashusho ikimenyetso uzagikoresha iki niyo ayo magambo twavugaga yo kuzimiza yo gukoresha nka password cyangwa se code abanyarwanda basaga nkaho bari bamenyereye na sindi ku bwabo yakoresheje ugasanga mu by'ukuri iyo hataza kuba abantu babasha gusobanura cyangwa se haba urwo rugambwa rwo kugira ngo bateshe agaciro iyo interpretation ya Shema Mungu Eugene byari kuba ari ibintu bikomeye cyane bivuga ngo rero hari igihe icyo kibazo kigomba kuba ku buryo ntabwo dukwira kuvuga ngo reka nkore iki ngiki ndabizi nta kimenyetso kizabaho abantu bumve ko bikwiriye gushirira aho ngaho ikingenzi nuko ibyo byaha bitabaho yaba hari imimenyetso cyangwa se bitariho hari n'igihe ibi byaha bigaragara ku bantu ku giti cyabo ariko bishobora no kugaragara mu bigo mu mitwe ya politiki mu miryango za twakwita za association ibyaha rero iyo bigaragaye ibi bigo nabyo birahanwa bishobora kuba ari ikigo cyangwa sosiyete bya leta ashobora kuba ari cooperative ashobora kuba ari umuryango utegamiye kuri leta ufite ubuzima gatozi umutwa wa politiki ibi byose nabyo iyo bigaragaye hari amategeko abihana uruhare umuryango w'abibumbye rufite n'uruhare no mu gukumira no guhana icyaha cya genocide yakorewe abatutsi ibi nabyo ni ngombwa kugira ngo tubigarukeho kuko tuzi ko uru rukiko ONU yashyizeho urukiko mpanabyaha rwagiye mu Rwanda Arusha mu maguru mashya rwagiyeho mu kwezi kwa 11 1994 amezi makeya nyuma y'uko genocide ikorerwa abatutsi bivuga ko mu by'ukuri kugera genocide ihagarikwa amahanga yari yarabonye ko yageze iyo fail rwose ko nta kintu babashije gukora iki gihe rero nicyo ayo masezerano nubwo urwo rukiko rwagiriyeho ariko mu by'ukuri icyemezo cy'uko rukwiriye kubaho rwari rwaragiyeho mbere yaho guhera mu kwezi kwa gatanu kwa gatandatu igihe umuprofeseri wo muri Cote d'Ivoire yoherezwaga mu Rwanda René Denis Segui kugira ngo aze gukora enquête yagaragaje ko mu by'ukuri ibyo ari birimo gukorerwa mu Rwanda ari genocide ariko uwo muprofeseri ntabwo bwari ubwa mbere aza kuko no muri 93 yari yaraje kuko muri icyo gihe hari indi ankete y'imiryango mpuzamahanga nayo yabaye ivuga ko ubwicanyi bwagiye buba bwakorewe abagogwe bwakozwe mu Mugesera bwakorewe ahari muri Nyabihu ubu ngubu ko ibyo byaha byose abona ari ibyaha byaganishaga kuri genocide ku buryo rero mu by'ukuri icyo yabonaga nuko yageze kwa 12